ndabasuhuje inshuti za akamaro louange muri amahoro mahoro uwiteka bishimire cyane nanone uyu munsi reka turebe mu buzima kwirinda biruta kwivuza kandi nanone iyo kwirinda bidakunze ukagera aho urwara ni amahirwe iyo umenya indwara hakiri kare ukayivuza biguhesha amahirwe yo kwivuza ugakira neza kandi vuba umubiri w'umuntu uburyo ukora nuko wubatse ni mu buryo bwa gihanga budashobora kuvumburwa n'umuhanga wo ku isi uwo ari we wese uretse imana yonyine yawuremye niyo ibizi uko ikanda telekomande y'imikorere yawo reka rero uyu munsi mbabwire ku gice cy'umubiri cyitwa ikirenge ikirenge ni kimwe mu rugingo rukomeye ku mubiri w'umuntu uziko mu kirenge burya ariho hahurira imyakura cyangwa bamwe bayivuga nk'imitsi yose y'umubiri mbese niho hari isingiro ry'imitsi itemberamo ubuzima bwa muntu uturutse mu bwonko ibi mvuga abantu bakunda gukora iyakuramyakura bamwe bita aba refuregisorog barabyumva ku ndusha rero hari ishusho cyangwa imihindagurikire ibirenge byawe bishobora kugira bikaba bifite amaa banga akomeye biri kukwibira ku buzima bwawe cyangwa bikaba biri kuguha impuruza ko umubiri wawe watewe n'uburwayi icyambere ibirenge bibyimbye igihe ibirenge byawe byifashe bikabyimba nta kindi kibazo wari usanganywe udatwite nta rugendo rurerure wakoze utavunitse kubyimba ibirenge niba bikujeho gutyo bitunguranye menya ko ushobora kuba urwaye umwijima urwaye umutima impyiko zawe zitari gukora neza cyangwa se ufite ikibazo cy'amaraso make aha urasabwa kujya kwa muganga byihuse utabikera ukazashida ukugeze ku rwego utakibashije kwivuza ngo ukire hari noneho ngo n'imiti imwe n'imwe itera ibirenge kubyimba aha hari imiti ngo nk'iyo kuboneza urubyaro bafata nk'ibinini imiti ya hiperatansiyo imiti ya depuresiyo imiti ya diyabete n'indi hari n’igihe ngo biba bisobanura ko amaraso atari gutembera neza mu mubiri Icya kabiri kubabara mu mbari ntiwavunitse nta kintu kigeze kikugwaho ngo kikubabaze ntiwatsikiye nta rukweto rwakuriye ntuherutse kwambara inkweto ndende ukajya kumva ukumva uri kujya ubabara mu mbari cyangwa ukumva uburibwe burimo imbere ukuntu menya ko indwara yagute ishobora kuba iri kwitoratoza ikugana aha uba ufite icyo bita acide irike nyinshi biterwa n'uko umubiri uba wananiwe gusohora imyanda iba yasigaye inyuma y'igogorwa noneho iyo myanda igahinduka nk'uburozi bwa acide uko iba myinshi rero iteza ibibazo mu mubiri harimo no kubabara mu ngingo no mu kagomba mbari cyane cyane haranabyimba ikindi kandi kubabara mu kagomba mbari ngo biba bibwira umuntu ko afite vitamine d nkeya ubwo rero umuntu ufite ibyo bimenyetso asabwa kujya kwivuza icya gatatu kugira ibinya mu birenge kugira ibinya bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye iyo rero nta mpamvu uzi ibigutera akenshi biba biterwa n'uko vitamini b cumi na kabiri na vitamini e zakubanye nke mu mubiri niba wumva mu mubiri ibindi bimeze neza ukaba ufite ikibazo cy'ibinya gusa wakwihata amafunguro usangamo izo vitamini b2 na vitamini e ukajya muri farumasi ukabaza niba izo vitamini zihari ukazigura ukajya uzifata nk'ibinini icya kane kugira udutsi twinshi twinshi dutoya tugaragara ku birenge bikaza kugenda bizamuka ku bantu b'inzobe utu dutsi tuba tugaragara cyane nk'umukara cyangwa se tujya gusa nk'icyatsi kibisi mu mvugo ya kiganga aho batwita sipayida venusi cyangwa mu kinyarwanda ariko tuvuge ko baduhimba udutsi tunyuranamo nk'igitagangurirwa utu dutsi nubwo dutangira ni duto duto ariko hari n'aho igera ikagenda isa n'ibyimba hakaba n'igihe iry'umuntu aha ni hamwe uzasanga umuntu asigara avuga ngo yarwaye imitsi nabonye hari abajya kwivuza bakabaha amasogisi yabugenewe bahora bambaye ibi rero biterwa no kugira umusemburo mwinshi wa esitorojene hari ubwo umwijima uba udakora neza cyangwa se hari n'ubwo umuntu aba akora akazi kamusaba guhora ahagaraye icya gatanu kugira imyate ku birenge iyi myate ivugwa imwe iterwa no kudakaraba neza cyangwa kugira ibirenge a bikomeye cyangwa se wenda guhora umuntu agenza ibirenge bitambaye inkweto kuko iyo ushobora kuyibonera igisobanuro ahubwo iyi myate umuntu ashobora kugira ku birenge ikaba iri kumuburira ko afite ikibazo cy'ubuzima ni imwe umuntu agira wayimubonana ukamwibazaho ni wa muntu wenda uhora yambaye inkweto yisiga amavuta ku birenge kandi n'iyo umurebye urabona ari umusirimu ku buryo utamushyira mu cyiciro cy'abantu batazi gukaraba ibirenge iyi myate rero iba iterwa no kubura cyangwa ubuke bwa vitamini b gatatu vitamini b karindwi na omega gatatu mu mubiri iterwa kandi no kugira imyunyu ngugu idahagije mu mubiri ahangaha iyo wamenye ko ari iki kibazo ufite cyo kubura amavitamini ushobora kujya muri farumasi ukaguriza vitamine ukajya uzifata akenshi bazita fudu sapurimenti icya gatandatu guhorana ibirenge bikonje iyo atari ubukonje bw'imbeho bumwe bwakosorwa no kwifubika cyangwa kwambara amasogisi ibirenge bihora bikonje biba bitanga impuruza ko umuntu abura umunyu wa iyode kandi akaba afite amaraso make mu mubiri icya karindwi kubabara agatsinsino kenshi cyangwa se buri gihe bisobanura ko umuntu akennye kuri karisiumu kuri vitamini d namaneziumu mbabwire ko kutagira karisiumu ihagije mu mubiri bishobora gutuma umuntu acanganyukirwa agatakaza ubushobozi bwo kwita kubyarimo agatubwenge cyangwa se agakunda kumva yabuza amahoro muri we kutagira vitamini d byo bitera umuntu guhorana umunaniro kumva yacitse intege no kugira amagufa adakomeye hanyuma kutagira amanyesiyumu ihagije mu mubiri nabyo bituma umuntu ahora arwaye umutwe agahora yumva umutwe we uremereye kandi akarakazwa n'utuntu duto duto icya munani gukunda kugira imbwa mu birenge abantu bafashwe n'imbwa barabyumva cyane ukuntu ziryana eeee imana we rero iyo umuntu akunda kugira imbwa mu birenge cyangwa mu maguru kenshi aba afite sodiyumu potasiyumu vitamini be B na kabiri bikeya babwire ko izi vitamini zose ndi kubabwira ni vitamini ushobora gusanga muri farumasi hafi ya zose rero niba ufite ibi bibazo uh, bakaba barakubwiye ko nta yindi mpamvu iri kubigutera ushobora kujya muri farumasi ugasaba izo vitamini ukazajya uzifata e, twebwe uh, mu bushakashatsi bakunda gushyira hanze bajya bavuga ko abirabura ntabwo bakunda gufata amafudu supplements ariko reka mbabwire ngo mu makuru njya nkunda gusoma njya mbona ko abantu bo mu bihugu biteye imbere abenshi food supplement cyangwa se amavitamine abantu bafata nk'ibinini bayakoresha cyane kandi akabafasha ku buzima bwabo icya cyenda iyo ino ryawe ry'igikumwe nta bwoya na buke bukibaho kandi bwarigeze kubaho iki nacyo ni ikibazo wenda iki cyo ni ikintu abantu bashobora kuba batajya bitaho kubera ko kuba ubwoya wenda bwava ku ino kubera ko bitaba bikurya ushobora kutabyitaho ariko nabyo burya bishobora kuba bifite ngo icyo biri gusobanura ibi ngo bishobora kuba biri gusobanura ko usigaye ufite ikibazo mu itembera ry'amaraso yawe ibyo ngo bishobora no kuba bikubwira ko ufite diyabete ugendana kandi utayizi ngo rero tujye twita kureba ku mano yacu y'ibikumwe niba hari utwoya tukibaho simbibi ibanga icya cumi kumva ibirenge bisa n'ibyakamo umuriro cyangwa se hari utuntu tukujombajombamo cyangwa se wumva ushaka nko guhora wishima hanyuma wakwishima hamwe ukumva ahandi naho himukiye utwo tuntu tukurya mbese ku buryo ushobora nko gutakaza iminota yawe myinshi uri kwishima ku birenge kandi mu by'ukuri nta n'ikintu uri kwishimaho aho kigaragara hari n'igihe noneho uryama uruhande rw'ikirenge cyangwa se rw'ukuguru waryamiye ukumva ruraremereye cyane ku buryo no guhindukira bikugora kandi rukaremerera mu gice cy'ikirenge cyane reka mbabwire ko aha bisaba kwitabaza imyitozo ngororamubiri irimo kugendagenda n'amaguru byaba na byiza ukagendesha ibirenge wambuye inkweto iyo ufite ibi bibazo ngo biba bisobanura ko amaraso yawe atari gutembera neza kandi rero iyo nyine amaraso yo mu birenge atari kugera mu birenge neza ngo atembere neza birazamuka bikagera no mu bwonko kuko nababwiye ko mu birenge niho hari nk'iteranyirizo nk'iteranyirizo ry'imitsi cyangwa se imyakura ituruka ku bwonko rero tubyiteho cyane kandi tujye tugerageza kwiyumva uko umubiri wacu umeze tumenye n'icyo gukora twitabire kujya kwa muganga kenshi kandi vuba twitabire kujya dukoresha ibizami kugira ngo tumenye uko ubuzima bwacu buhagaze murakoze hanyuma mukomeze mukore laike musangize abandi aya makuru niaya mabanga y'ubuzima mba mbibiye imana ibaha umugisha